suzana hahi sehao agatangira guhaganiriza umuntu arwanye nziri gushikana ku masezerano uwo ni umwanzi w'iterambere kandi reka nkubwire mu bantu uzirinda ku isi uzirinda umuntu uzakuganiriza ahahi seha mugenzi wawe ubwazi kuzana iki uwo tuzi ubu twebwe twenjoyinga tuzi mama bishop uyu munsi I love her. I don't mind the past. Ndi njoyinga mama bishop wakakanya. Eh. Uyu munsi, even yesterday, agoshaka kumenya uyu munsi. Uwo muntu kandi nibo nyine niko bibeze. Ubu ngo bagasanga umuntu atangiye kugura imodoka arashatse ngo urugo azarwubaka. Ngo se ngo muzi wabo ngo papa we ngo yarafite abagore babiri we ngo na mama we ngo yari nk'ikiragi ngo kandi wa bareba indazi ngo se muzabashaka atangiye kubuza abageni atangiye kukubuza ubugeni yitwaje kubera ko mama wawe areba indazi so what bivuze iki don't bring the past to break down our future twebwe turi enjoying I'm enjoying my present don't bring my past I'm enjoying my present. Ntutubwire by'umuntu w'ejo. Uno twebwe watuzi ni umukozi w'Imana konfi. Watuzi ni konfurira imbere Imana. Wituzanira konfi wa kera. Ntabwo tumuzi. So what? Bitumarira iki? Bitumarira iki? Is the killer of your destiny. Uwo ni umuntu wa mbere ugomba kwirinda. Kandi uwo muntu asenya ingo nyinshi. Uwo muntu asenya amatorero. Uwo muntu uzana hahiseho umuntu akarwanya icyo wubatse uwo ni umwanzi witera kwanza ni umwicanyi si umwanzi gusa ahubwo wongereho kira is a killer of your destiny niba yarabyaye bimaze iki namukunze reka mushake ugasanga arambagije umuntu uyu mukobwa yarabyaye yabyariye wabo uramujyana so what Mureka tubwira abantu kwenjoyinga present na future. Bareke kureba hahise. Umuntu wa kabiri. Ni umuntu kuvuga ngo you can't do it. Why? Ko ni wabishobora nayi uriya ntiyabishobora. Why? Wowe uri Imana. Wowe umuntu wowe wakawutinga umwuka uhumeka. Utakurusha gusenga ntakajya kubuza gusinzira. Ni gute wanga gusinzira? Ngo yavuze ngo ntuzagera gutya ngo biraba ngo ntaho bizagera aho ugezeho yarahaze umuntu utakurusha gusenga ntakakuza ibitotsi uyu uryama nusha kugone ugire uvuge ngo data umwicanyi w'iterambere wa kabiri ni umuntu ukubwira ngo ntibishoboka Kandi iyo maze kukubwira ngo ntibishoboka ubundi ibintu byose bipfira mu bitekerezo kuko njya nkunda kubwira abantu ngo umuntu angana nk'uko atekereza the way you think ni wowe nyine uko utekereza ni kungana niwumva ko nyine utazubaka ntuzubaka niwumva ko utazagira imodoka nziza ntuzayigira uko nyine ni kutekereza noneho wahura n'umuntu w'umwicanyi w'iterambere ryawe ukubwira ngo ntuzabikora ayi wewe na ukararubire peta ngo koko ngo sinzabikora uko niko reka mbabwire rero abarozi bo ntibakiroga ibihuru ngo basukume ngo muhenga iminwa ngo murebe indazi reka da basigaye bakubita intambara z'ibitekerezo umuntu akajya kandi wa kabiri n'umuntu ukubwira ngo ntibishoboka ariko biraso bishobokera bizera ntakibasha kurogonya umugambi w'Imana reka mbabwire umugambi w'Imana ntujya uyoba Imana iza amazina yanjye izina aho ntuye nawe izaho utuye ntijya yibeshya inzira nta n'iki mva nta gihekane cy'izina yitiranya kuryawe n'iryanjye never don't give up ducike intege waba ufite imyaka 30-40 uzashaka waba udafite account bank nta mafaranga ufite uzayagira kuko kuba ukiriho ni amahirwe yuko n'ibindi byose uzabigiraho haleluya yesu ashimwe cyane inzira idushikana ku masezerano duhura n'abo bantu duhura n'umuntu ukubwira ngo ntibizashoboka kubera iki nageze Nairobi baravuga ngo uzacuruza inyanya ngo urabona ubuzi buba hano ni ubuzamu ni kinyozi ni ugucuruza ibikwembe kuzunguza inyanya njye noneho barandebye basanga mberewe kujya gucuruza ikibanda ku nyanya bambwira uburyo ukuntu ariko reka
reka mbabwire mwagura ibitekerezo gira mugenze ngagura ibitekerezo imana reka mbabwire imana ihamagarijije ariko nikorana nijije yiguhamagasha kuguhamagara uri umunebwe fine ariko nikorana n'abanebwe imana iguhamagara uri weak ariko ibishaka kuba strong kuko aho ugiye guhagarara hari imbaraga ziri strong now you have to be strong utabaye strong bagukubitira hano ukarambara neza ukaba mayiti ahamagaze ah utambaye imbaraga imana yiguhamagaye hano ah ahamagaze ibigira ngo ube strong apana kuganya maganya adashirangura bona be strong kuko wahamagaye n'umugabo uri strong nawe ufite kuba strong umuntu kubwira ngo ntibishoboka ntibizagenda neza barambira ngo zacuruze inyanya ndababwira ngo njewe imana yamamagaye gukora umurimo muri iki gihugu ntago ari gucuruza inyanya ariko mbwira imana ngo ma ushobora byose nko kuyoboye kandi ntakibasha kurwa imigambi yawe yose haleluya barakore haleluya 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 mukanya ngiye kubasengera kwaguka kubitekerezo ndaburi minota mike cyane ndi kwihuta kandi ngiye gusenga umuntu wese arasohoka hari yambaye izindi mbaraga shyashya umwanzi wa gatatu ni wowe ubwawe kucyuvuga ngo ntibishoboka mbese abandi bishobokera ntibava amaraso nka yawe kuki wumva ko hari ibyo hari tari ibyawe why kuki wumva ari iby'abandi ubu hari ibisubizo bizu gahita ubipushing kavuga ngo ah si ibyanjye ni ibyaruna bazajya babitwara nyine bigende ukabona umuntu ukabona umuntu ameze neza aravuga ngo he ngo ngiye nagerayo kubura nabawe kera ubwo uba watangiye kubyatura ntuzaba we nyine uwo ni umwanzi wa kangahe wa gatatu ni wowe ubwawe umuntu ku giti cyiwe ashobora kwicira iterambere ryiwe ushobora kwicira umuhamagaro umunyamuhamagaro abanyamuhamagaro bari hehe umuntu w'ubwoba ntajya aba mu muhamagaro ariko abasoda ba Yesu muzamurira Imana kibaye niba ushaka kugenda muri inzira idushikana ku masezerano don't fear uri ku bwoba kuko iyo utangiye kugira ubwoba hazamo ibitekerezo bibi kavuga ngo ariko ugasanga umuntu wari uri mu nzu y'ibihumbi 300 ibitekerezo bikakubwira ngo yihunge ibintu byuriye kandi byapanze inzu zapanze yivemo ujye mu cyuma na saro kera wiyishe ubwo si Imana yacyashobora byose umuntu angana nk'uko atekereza ndangije narababwiye ni just one year azaba atari ngiye mubwira ko ncuruza inyanya ndagenda ngira gute ninjira mu gusenga umva ngo ubwire gusenga ntabwo bibora gusenga isengesho ni nka kurya ufata ibishyimbo ukabitera mu gitaka ugategereza ujye usenga ukagira ngo Imana ntiyumvishe ahubwo ibigitunganya imbuto ngo yere neza havemo umushogoro turye neza havemo ibitonore bisa neza havemo ibishyimbo turye neza gusenga amasengesho ntabora barabivuze ndavuga nta imbaraga z'ururimi ndazize kangiye gusenga niwumva umuntu avuze ngo ntaho uzagira njye uri gusenga ukubita ukansoringa rura rurimi imbaraga z'ururimi murazize ugira ngo sabarozi barogesha ibiti barogesha amagambo ashobora guhagara no kuri aka gatute akavuga ngo runaka nkubwiye gutya ntegetse uku mbivuze gutya agahamagara ibigirwamana byo byose wahagarara kwa kundi yabyatuye bikakubaho niyo mpamvu natwe tuje kuvumura dukoresha imbaraga z'ururimi tukavuga ntukicira iterambere ntukicira ejo hawe hazaza ni uyicute mu bitekerezo aho abandi baburiye umenye ko wowe uzaharonkera twebwe tuzaguriza amahanga ntabwo azatuguriza why kuki abarokore mucitse intege bigatuma mujya mu byaha kubera yuko ibintu byanze gucamo why be patient ya passport ikintu kiba muri passport murakize silent guceceka iyo niyo visa batera muri ya passport inzira dushikana ku masezerano mufasha ibintu bingahe passport na visa passport ni ukwihangana visa ni uguceceka urasakuza ngo bigere gute nta kintu byatwara visa yitwa guceceka ugitera mu nzira igushikana ku masezerano silent hari imbaraga zo guceceka ibyo bintu byose nahuye nabyo byo kurwana no kurwaza umwana
abandi abakozi dukorana cyangwa se nabo mu muhamagaro turi kumwe batangira kuvuga ngo magaji kuzimo ara sacrificing abana buriya yaramutambye can imagine ubwo nyine kera ninzira ishikana ku masezerano amabombe yageze gute yatangiye ariko narwanyishije imbaraga za kugira gute kuko iyo wisobanuye irisobanya eh ntukaje kwisobanura cyane bimara iki ibihe bisobanura ibyakunaniye gusobanura abantu narasenze kandi ndaceceka ndavuga nta kibazo kubera iki kubera Imana yari imaze kuduha umugisha itorero rizamutse dufite imodoka dutuye heza babona sinigize ntega matatu kuva nagera Nairobi naravuze ngo sinzahayurira kandi soko abandi bazurira ari bihoya nababwiye ngo munangana nkuko te ntago uzabinziza eh niba wowe wumva kuzatunga gikeri hano y'ibihumbi 200 umwe agatunga miliyoni 100 nuko utekereza abantu bajya bareka kwirwa bajajinga abantu ngabantu barirase ngo baguze ama modoka henze we wayiguze nzayigura kubera yuko amwe queen ndu umwami kazi munzu ya data munzu ya data hari bimwe buri kintu cyose nta kintu na kimwe yanyima Nari sobanukiwe menya ko ndi umukobwa w'umwami ndi umukobwa w'igikomangoma ndi umukobwa umva ndi umwana w'igikomangoma nta mpamvu yo kugira ngo mbuwe inyuma nzabuwe imbere kuko ni sobanukiwe yego I can't give up masaya ngerageza ara buri minota 5 usenga don't give up abantu buzimijinya abandi barajyatinga amenyo bayamariye mu kanwa isura barazikunje inzira bashikana ku masezerano yaba bihiye barabeshyamo barasambana bariba bararoga uburozi bubi n'ururimi bararwa baroga abantu warabishe warabatukaguye warabajyaginze ndakubwira nti abantu bajye reka kubwira abo bantu bavuganga ngo ngikuzimo natambye wa mwana cyangwa ngo nuri munda namutambye n'abantu nasengeye babona ibisubizo bakajya bambwira ngo my sister my friend you be careful umuntu agushiriraho urwego ukazamuka bwacya karumanu nakavuga ngo nikigwe hasi umutwe umeneke Keep silent. Checheka, wicecekere. Buri muntu wese agira ityazo Imana imutyarizaho. Ubona uko akagatuti murakabona design yako. Ubukari karaho gusa. Ariko baragacunga baragakata barakabaza, barakacyaza. Noneho ushaka ariko ubu wavuga ngo ngabanze bagende bajya he. Ko Imana izadutegurira ameza imbere y'abanze bacu. Nibagumaho kugira ngo bibategure bahari none zategura bagiye habanze bagende ngo bahara abantu bangu mwanzi wanje ngape nge nyamwa ngo umuntu wambere nasabira kuramba nuwamvuze nabi nuwantutse nuwavuze ngo ntibizashoboka njambira ngo mana umwongere imyaka kugira ngo uzantegurira meza imbere yiwe abibone hakukiri gusenga ngo mwanzi wanje pe umuroza ndogape ajahe nabiho naroge yongera roge kugira ngo niba yarahuze kutazashaka wambara impeta bireba wambara ivara bireba azabone uko niko gutegura Zaburi ya 23 mushaka gukura mu rupapuro rwayo ha mugenze wa high five nibso mubwire ngo abanze ntibagapfe bazabona uzamuka mwebwe murafata Zaburi ya 23 ivuga ngo anunganyiriza meza imbere y'abanzi banjye none murirwa muvuga ngo bapfe babyahe nibabeho barame kugira ngo badutunganye dutunganyirizwa meza imbere yabo ndiyo njyewe reka babwire ibanga ryanjye iyo namenye ko umuntu andwanya niwe nkunda ni nawe mba close ya cyane mbashaka kumenya ko yanarwaye musengera akire vuba kubera iki imana izagaragarira he none se umurozi ukuruga ngo ntuzashake napfa ugashaka azamenya imana yawe ariko mwabaye mute barame vuga ngo barame babone imirimo y'imana ibintu byose tubitangira bavuga ko bitazashoboka ubu mwubatse itorero bavuga ngo ntimuzasoze mushyiraho iki gisagara ngo ntibizakunda mugira ibi byose ngo ntibizakunda mugira ibi byose ibintu byose bavuga ngo ntibizakunda kandi bigakunda imbere yabo abanzi ba babeho mwe murashaka urupapuro rwo muri bibiliya murashaka kurukuramo aha ndashoje muhaguruke dusenga muhaguruke dusenga
niba rame eh uyu munsi ndose ngo bana ngabarose ngo bapfe ngabando gabapfe bajye ngiyo apfe kandi mana aravuze ngo izadutunganyiriza amezi imbere y'abanzi bacu na kandi kano yesu yavu bazatugarukira ntituzagira gute none umupfu ntuzakugarukira umupfu ntuzakugarukira uriho ntiwuzagaruka nibarambe rero nibarambe nibarambe dufite imana dutangira dusenga babona bidakunda tukiriza ubusaba biseka tugasirimba baseka tugateza indiro baseka ariko iyo bajya kubona bakabona amasengesho ntabora amasengesho turayatera tugashyiraho ifumbire yitwa gukiranuka no kwizana no kwihangana isezerano rikamera neza mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka inyenyeri umutima w'umuntu ujya imbere y'imana ugakoma urugi ushaka kureba imana n'amahoro n'amahoro yuzuye twabona mu kwa data ni ogusa hasenye hey ndagushimye mwana umutima uzatuza umutima uzatuza umucuza bamwishi ibaduku iki inzira ndetse n'umwana muto ndetse n'umwana muto uzi gusenga uzi gusenga imana ntabwazagi ubwoba azafashwa gusengera umuntu wa mbere ni umuntu wajyaga arota inzozi ariko aya masaha nibyo arose arabyibagirwa kandi Imana yajyaga imuganiriza mu buryo bw'inzozi ikamwereka abo bantu uwo muntu atamboke undi muntu wa kabiri uko umuntu watakaje umuhamagaro we wa mbere ni ukuvuga ngo hari uburyo ki wasengaga hari uburyo ki wakoreraga Imana hari uburyo ki wari uhagaze mu Mana ariko aya masaha kubera inzira idushikana ku masezerano hari ibintu bimwe byaguciye intege ni ukuvuga ngo no gusoma Bibiliya biranga no gufasha biranga ibintu bimwe byaranze nawe uze tugusengere inzira idushikana ku masezerano waracogoye wagize intege nke ni ukuvuga ngo wumva warabirambiwe uraza gusa just undi muntu wa gatatu ngiye gusengera ni umuntu ujya wumva abiri byunzwe niyo yaba ari mu mbeho aba yumva umubiri we uza amazi abiri byunzwe uwo muntu nawe atambuke umuntu wa nyuma tugiye gusengera ninde muntu wifuza
imana y'ubuhanuzi burimo ni wifuza guhanura nibande bifuza guhanura kuba abahanuzi murifuza kuba abahanuzi sawa rero kala safari trinzala karevo ndetse n'umwe namuto uzi guse gima nabwazaki ugo azafashwa zamuri ibiganza buri muntu wese nicyamukozeho muri benshi imbere mwatambutse ariko buri muntu wese kubera amasaha ntago twagiye tugira rimwe umwe umwe ariko buri muntu wese agiye yumva aho ahagaze zamuri ikiganza ngusengere data data mu izina rya Yesu Yesu senge yabafite impano z'inzoze zazimiye katike ne fo dezekite fo saine menia tandege ne menia saine de kite tandere bene menia saine de kianse kotada zakite fo sire ndan manura da tumu kawera ndabohoza imano zabo zinzozi ndabohoza imano zabo zinzozi mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu Kristo ndasengera abacitsi nege muri inzira bashikana ku masezerano babuze kwihangana bananirwa no guceceka bituma bimwe bisohoka bituma bimwe bibananira bituma ibyaha byiyongera bituma imbaraga zicika basaba imbaraga zawe basaba ubuntu bwawe basaba imbabazi zawe wongera ubagarure ku muhamagaro wongera ubagarure mu nzira nziza ubeze ubatunganye wakureho ibyaha n'ibicumuro mwoka mubi wose ubaveho kwivanga n'ibidafite umumaro ubaveho mu izina rya Yesu Kristo mana data wera damene ya sikenefo tande da zenemini ya sai senge y'umuntu ugira ikibazo cy'ibyuya mu izina rya Yesu Kristo hakamera nka haramazi uyu muntu data y'umuvandimwe ndamusengeye mu izina rya Yesu Kristo reka imbaraga zo gukira ziboneke ku buzima bwiwe senge yabashaka imano zo kwerekwa hari abantu bifuza imano yo makwishurirwa y'ubuhanuzi batambutse ndabasengeye mu izina rya Yesu imbaraga zawe zibabeho butware bwawe bubabeho izina rya Yesu Kristo mana sengeye data wera buri muntu wese wageze ahantu ubwiza bwawe bugaragare imbaraga zawe ziboneke totaze kite fosayine tande dezene mini ya sikene fa eyagine mini ya sayine de kite tande mene ya sikene fo bere dezene kidne fo sayine mini ya mani bahu mugisha mukomere imana amashimeshi cyane abantu nabonaga abona sengeye ku mpano z'inzuzi ikintu umwuka amishuriye hari abantu barota inzozi ariko ukajya kuzirotorera umuntu utari we murabyumva mu gihe urose ikintu si buri wese kugira ngo ugiye n'umubwire ngo narose iki jya wegera umushumba umubwire inzozi warose agusengera abisengera ariko si ukubwira buri wese kuko nabonaga abo byakamutse hari igihe reka mbabwire ntago uzi uwo mwicaranye cyangwa ntuzi uwo mugendana hari igihe ushobora kubwira umuntu inzozi kandi ugasanga agize ubwo aravuga ati uyu niba yatangiye kurota runaka mwirukanka namugaburira ubwo kerejo ni ngiye wazaba yambonye bakagira gutya bagasiba ariko impano y'inzozi niko numvisha umwuka w'Imana ambwira icyo kintu mukiteho cyane amen mukiteho cyane ikindi ni ukuri mugira ibihe byo by'ububyutse muri mwe ndani ibihe ni umuntu ubyishakamo ntabwo ari uko batangaje amasengesho mu itorero ntabwo ari uko batangaje ngo hari umuvugabutumwa ahubwo ndi kumva umwuka ambwira ngo mbabwire ngo mwishakamo ibihe by'imbaraga sibyo ugenda wishakamo ibihe by'amasengesho wishakamo ibihe byo kuvuga ijambo ry'imana reka mbabwire hari amasengesho twasenze yarwihishwa tutagiye ngo dupubulisite cyangwa ngo twiyamine ngo twasenze hahandi abandi batareba wiherere usenge ndi kumva data ambwira ngo mbabwire ngo mwishyiremo ibihe by'ububyutse muri mwebwe nda hari ibihe imana ibashakamo uziko niyo waba uri muri biro kwa kundi ubudafite abantu urapfukamo ukavuga ngo data aha niwe wahampaye ugasenga ukahamagara imbaraga z'imana amen mwishakamo imbaraga z'imana uvuga ngo uzi impamvu ndikumva mwuka w'imana ambwira ngo mugiye kwacira abantu b'abanyembaraga mu itorero birabasaba gusanga namwe mwarabaye abanyembaraga badasanzwe sibyo nubundi muri abanyembaraga ariko murusheho yaka gatuti mwari mumenyereye wenda abantu bavuga urimo benshi ariko njye kubona mbona abantu b'umuhugu by'ubwirabura bakomeye b'abakozi b'imana
azajya hagarana akabona umucyo gusa noneho ndikumukari kumbira ngo mbabwire mwisakemo ibihe by'imbaraga z'umuriro w'Imana amen amen hallelujah mwisakemo ibihe mwisakemo ngo mwongere mugire inyota yo gusenga yo WhatsApp ni nziza media ni nziza but time yindi uyihe Imana indi uyihe media sibyo kuko ibintu iterambere uko tujyana sometimes riraturangaza haraho turangara ariko none twishakemo ibihe twishakemo amasaha yacu n'ubusabane bwa data nico kintu numva ngo ka Imana ambwira abasore mwishakemo ibihe muvuge ngo abasore dufite imisiri ndwe tutarya tutanywa tugiye gusenga muvuge ngo aba mama dufite imisiri 12 tugiye gusenga atazakite kosa pere dezenemini yasi nimwebwe muzigisha aba mama hanze kudakora divorce ninjira muri iki gihugu nagiye kumva numva ijwi ry'Imana ambwira ngo rambura ikiganza kuri ubutaka bw'igihugu mburamburaho Imana irambwira ngo hari umwuka ngo dusenye umwuka ugiye kwinjira amatorero w'ubusambanyi mwuka udasanzwe w'ubusambanyi nabonaga abantu basinya impapuro badivorce uzi kubona twebwe ubundi abakristu twebwe abakozi b'Imana twebwe abantu bamenye Imana nitwe tugomba gusohoka tukabwiramo abantu batubatse neza ngo ingo zubakwa gutya muhandoringe gutya ariko byaba bibabaje kugira ngo twebwe abakabwirije abandi nitwe dusayinize divorce rero Imana yambwiye ngo usenge narapfukamye ndasenga mbwira Imana ngo mpa urengere itorero ryo muri iki gihugu buri torero ryose riri muri iki gihugu abapasiteri abahanuzi abavugabutumwa abaririmbyi ubarinde imyuka itatu mwuka wa mbere mwuka w'ubusinzi mwuka wa kabiri mwuka w'ubwoba ariko ndinda wahereza ubwoba ubwoba burica ubwoba butuma umuntu atavuga ubutumwa neza ubwoba butuma umuntu aterekwa mwuka wa gatatu n'umwuka w'ubusambanyi niyo myuka itatu Satana ashaka kugwiza mu itorero ry'Imana ariko tugiye gusenga twese tujye kuzamura ibiganza nonaha muri Foursquare tuvuge ngo twebwe twamimenye duhagaritse umwuka mu bakozi b'Imana duhagaritse umwuka mu baririmbyi duhagaritse umwuka mu itorero ry'Imana ku isi yose haleluya dufite amasezerano akomeye meza muri iki gihugu dufite amakuru meza muri iki gihugu dufite revival twiteguye idasanzwe muri iki gihugu kubera Imana Zamuri kiganza dusengere. Ah, shilari de la forne. Data mu izina rya Yesu. Data mu izina rya Yesu. Dusenge itorero ryawe. Aho riri hose. Abakozi bawe bose. Baba baririmbyi. Baba bavuga butumwa. Baba bahanuzi. Baba evangelisti. Baba babyeyi b'itorero. Baba bapapa. Twirukanye umwuka w'ubwoba. Baba dezekite fo. Twirukanye umwuka. Nirukanye umwuka w'ubwoba. Mwuka ubateza ubwoba. Mwuka ubabwira ngo ntibavuge. Mwuka ubatera kudakora ibyo bagomba gukora. Mwuka ubabwira ngo ntibasenge uko bikwiye. Ndawusenya mu izina rya Yesu. Ndasenya umwuka w'ubusinzi. Mwuka utuma abantu basindana abakozi bawe. Baba basinzi bagukorera mu izina rya Yesu Kristo. Mwuka utuma abantu basabara. Mwuka w'ubusambanyi. Utuma abakristu bagwa data wera. Ndasenya izi mbaraga mu izina rya Yesu. Dufite amasezerano akomeye hari amakuru waduhaye meza umusuke umwami wakoze ko data wera ariho itorero ndetse na revival rizazamuka shiga ku isi yose turadeza kitapo turasaze mwami dusengeye igihugu cy'u Rwanda tugisabiye imbaraga zidasanzwe tugisabiye ubuterambere budasanzwe tugisabiye ubwiza budasanzwe dusengeye inzego zose dusengeye data wera ubutaka bw'u Rwanda bwere abahinzi bahinga bese abacuruzi bunguke mu izina rya Yesu itorero ryaguke amatorero abihana babe benshi mu izina rya Yesu twatuye imbaraga zawe twatuye uburinzi bwawe twatuye peregone meta andira dazana mini yasira turasenze mwami dusabye ababyeyi be muri iki gihugu dusenge urubyiruko rw'iki gihugu dusenge abaririmbyi b'iki gihugu dusenge abapapa dusenge amahofisi yose department zose z'umutekano department zose z'ubucuruzi department zose za transport turasenze mwami reka ubukungu bw'iki gihugu busamuke mu izina rya Yesu reka imbaraga zawe ziboneke peya zakita fosa tandira mene yasikane fo kubwo ko data wera hari icyo watubwiye igikomeye data wera abanyamahanga bazaza kureba ubwiza uzashyira muri iki gihugu kandi hari icyo ugiye gukora dusengeye amatorero yose dusengeye abakozi bawe dusengeye haleluya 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 dusengeye abarwayi bo muri iri teraniro
sanje nabandi batubona abafite indwara z'ubugumba ndabasanje mu izina rya Yesu abatubona kakanya muntu wese utubona kakanya fasha ibiganza kunda yiwe ndavuze ngo niyacire kubyara mu izina rya Yesu Kristo abashomeri badafite akazi natuye akazi mu izina rya Yesu nasabye akazi mu izina rya Yesu Kristo mana abarwayi bacire abarwaye kanseri abarwaye ubuhumyi abarwaye ibihaha abarwaye diyabete twatuye imbaraga zo gukira reka buri muntu wese utureba kakanya akora aharwaye yakira imbaraga zo gukira yakira imbaraga zo gukira buri wese akora aharwaye yakira imbaraga zo gukira buri wese ndikumva imana ivugana nanjye ngo buri wese afata aharwaye kuko hari imbaraga zo gukiza hari imbaraga zo kubahora heya zekita posaje kotaya mene yasire kandi deza na miniya mataya mene yasire ndikumva imana imbwira ngo buri wese natera intambwe eshatu ngo avuge ngo nije mu byanjye nije mu byanjye aturuvuga ngo nije mu isi yanjye aturuvuga ngo nije mu byanjye kandi uvuga ngo sinzasubira inyuma wirukana umwe kwa gusubira inyuma reka buri wese yinjira gusenga tangira usenga usenga tangira wizira amasezesho buri wese n'abari hano imbere mwishyira mu gusenga ndikumva imana ivugana nanjye ngo reka buri wese ahanurira ibirenge bye ahanurira ubuzima bwe gira ijambo wacira ku buzima bwawe gira ijambo watura gira ijambo ubwira imana gira icyo ubwira imana ubwire mubwire gira ibyo ubwira imana hari imbaraga zo kubahora hari imbaraga zo kubahora hari imbaraga zo kubahora hari imbaraga zo kubahora ndaseketa sayine mereje zera miniyasire tandegine miniyasa tayazeya miniyasire acira imbaraga zo kubahora tangira wature atura amagambo ku buzima bwawe meza gira ibyo watura ku buzima bwawe gira ibyo watura ku buzima bwawe gira ibyo wikuraho bya binduzi byo mu miryango bya binduzi byananiye imiryango bikureho aka kanya bikureho imbaraga za karade bikureho imyuka yo mu miryango bikureho imyaku bikureho izo nyatsi bikureho izo nyatsi bikureho izo ndwara za karade mwuka wo gukenyuka wiyambura aka kanya vuga ngo ndakwiyambura iyambura umwuka wo gukenyuka vuga ngo ndakwanza wa mwuka wo gukenyuka vuga ngo ndakwiyambuye mu izina rya Yesu mwuka wo kudashaka mu miryango usenge mu izina rya Yesu mwuka wo kudatera imbere toke ya beyasa haya mene ya zekitefo handi mene zekitefa mene tekele mene ya sa iri mu ruhande rwacu heya zaya mini ya sayiri umubisha wacu mu izina rya Yesu ndasengera abagabo bari hano ndasengera abagore bari hano ndasengera abakobwa bari hano baraga zo kubaho baraga zo gukiza mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu haleluya bana data we vuga ngo mwami Yesu mwami Yesu nzije imbere yawe nzije imbere yawe uyu mwaka umbere umwaka w'amahirwe sinasubira inyuma ahubwo ntera imbere haleluya haleluya ugiye guhanurira ibirenge byawe vuga ngo wabirengewe wabirengewe mukuyeho karande z'ubutakuvukaho mukuyeho karande z'imivumo ikuriho kuva uyu munsi wa none wabirengewe ntugasubire inyuma ahubwo utere imbere n'izina rya Yesu tangira wibaho rusenge bahoka bahoka n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu n'izafasha iterambere ryawe n'izina rya Yesu peragana miniya ikindi numvise umwuka w'imana ambwira aricyo cyanyuma nkasoza buri muntu wese afate telefone ye mu biganza ihute ufate telefone dusenge cyangwa se ufate na wareti ahantu hose uzihaca ikintu cyitwa umugisha wawe tugiye kubahoza umugisha wifatika ku buzima bwanyu yaba ari n'ikarita ya banki uyifate fata ikintu mu biganza cyawe niba udafite n'akazi kagiye kuboneka niba n'akazi kari hasi karabohotse abantu barimo niba wowe binameze neza wingingira undi ariko numvise ko hari abantu bagomba kuva mu bwiza bajya mu bundi vuga ngo mwami Yesu kuva uyu munsi wa none nakiriye umugisha w'ifatika kugira ngo mfashe imfubyi n'abapfakazi nzagurize amahanga nzafashe abakene nzashyigikira igihugu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ndirukana inyatsi imivumo yo kutakira imivumo yo kudakira imivumo yo kudakira
terimbere bivume kudatera ndayiyambuye ndayiyambuye izina rya Yesu izina rya Yesu nakiri umugisha nakiri umugisha wa Burundi wa Burundi izina rya Yesu izina rya Yesu komera imana amashimeshe imana ibaho umugisha haleluya dukomera imana amashe twese ari mvuze ngo dukomera imana amashimeshe arakoze umukozi w'imana Yes, I'm home Mugisha. Kwijambo ryiza tubwiye ndetse no namasengesho tusengeye. Mureke tumushimire.